bwana cyaba ari cyo kibazo kibitera. Ngiye mbona ariko no guhera mu busore bwabo ariko baba baramye bameze. Ya ubwo se ibyo bintu yarabibonye mu busore, arabizi, yabikuriyemo, arashaje, agiye kwakira abuzukuru n'abuzukuru. Wow, twongeye twigarikiye kuri live havale. Ibintu ni waneza. Muraho. Iminsi myinshi duherukana abagabo bamereye nabi. Bwaje kugera hose babatera izo nkingo mwo kagira Imana mwe. Simbiza ariko bizaza. Karagaciyemo. Ndi God Official mu kiganiro kuri live havale. Ni kiganiro kirebana n'abagabo bikuri cyangwa se uko bagomba nyine kubana cyangwa se kuzanya mu ngo zabo. Bo gukomeza kujaraja reka mbivuge gutyo. Nicyo kiganiro twatiriho ubwashize uvuga uti hepfo ngo nta kinyabupfura. Kiganiro n'ubuzima. Dushingiye ku kiganiro cy'ubuzima witegereje imiryango ukibayeho no kwimeze tugira uti abagabo hasi nta kinyabupfura bafite. Hepfo y'umukandara. Nagira ngo twanzikiraho ngaho tuzamuke tunashyiraho n'izindi ngingo zikurikira ziri hejuru zirebana n'ubuzima bwa none bagomba kwitwara gute niki cyahinduka. Wowe urabona bimeze gute, bihagaze gute? Urabona ikintu numva ko cyahinduka. Buri abagabo n'abantu bazi ubwenge cyane. Noneho nk'iyo bigeze nko mu badamu wenda bibana, umva aragutereta akakubwira ukuntu agukunda. Noneho iyo utigeze wumva nk'umuntu akwita ngo sheri nubwo yaba ari umugabo atageze kwita sheri. Abagabo bari ubu ngubu bafite utugambo turyoshye kubi. Najya kubwira ngo sheri nabo bitora kubya akabyuka akakwandikira sheri waramutse ute. Saa sita akagwamagara se shushu wariye. Burya bamaze kukwica mu mutwe. Kwica mu mutwe nawe ukavuga ati kabisa n'umuntu banza nkunda kubera iki ayo mazina nta muntu wigeze ayakwita. Mu gitondo nimugoroba akabaza se sheri wariye kandi afite umugore. Afite umugore nka numva wenda nk'utwo tuntu ntatubwiye umugore we akubwira undi wo ku ruhande. Ku ruhande buri abagabo bafite utugambo turyoshye tumeze ukuntu. Utugambo twabo turiye tumeze nk'akarimi k'umurozi. Ariko hagati aho ntawo muciye mu ijambo uragireta abagabo bafite uturimi turyoshye. Asize umugore agiye kureba undi ku ruhande ngo mbese ngo sheri ngo wariye. Nyirizina niki kiba kibiteye? Ni ukuba yarashatse imburagihe mbivuge gutyo. Wene mvuze imburagihe abantu bashobora kutabyumva. Ashaka gushaka wenda kiri umwana, yego, yagera imbere agasanga sinzi niki kiri kubitera ubundi. No gushaka agashaka umuntu ukuze kumusumbya. No gushaka yararenze igipimo. No kuba bya binatara biciyemo. Niki kibitera hagati aho ngaho? Ndare ukuntu noneho ukuntu ibintu bimeze. Kenshi usanga ari abagabo bakuze. Bakuze pe. Bakuze bafite nabuzu. Ariko ngiye nkabona biterwa n'iki no kutanyurwa. Ajya kuzana wa mudamu yamurambagije ari umukobwa amukunda wenda utwo tuzina yaratumwitaga bari ko mvuga. Ariko namba hari igihe kigera nyine akumva hari sinzi ko atagigomba kutumwita. Namba kubonye wowe nta mugabo ufite. Burya abantu badafite abagabo burya barasuzugurika cyane. Wowe wese aba yumva yakureba yamuyagira ukuntu. Ariko iyo abyutse nyine akavuga ati sheri ewe data no itamva ati shaka bisi n'umuntu banza nkunda. Iyi ni waneza. Wenda nta adolescence wigeze ucamo. Yego. Uwo muntu yakubwira utwo tugambo arakwishe mu bwonko arakwisha wewe. Tubona kabaye. Reka twongere tugarukeho gatoya. Ati akenshi n'abagabo bakuze. Narinzi ko iyo umuntu akura n'ubundi bari gusubira ibwana cyaba ari cyo kibazo kibitera. Ngiye mbona ariko no guhera mu busore bwabo ariko baba baramye bameze. Ya ubwo se ibyo bintu yarabibonye mu busore, arabizi, yabikuriyemo, arashaje, agiye kwakira abuzukuru n'abuzukuruza akongera akabusubiramo. Ahubwo icyo mbona nyeka ko kubera ko wenda niba umuntu ukuze agera akagera nawo bwa dolisa ngo kurumva ko bikomeye. Ni returudaje. None ibyo bibazo tuzabyakira gute, tuzabibana nabyo gute, namba yatangiye mu musore abikora. Nubwo yavuga ngo yarabiparitse. Aho yo nihorayo. Ni ikibazo gikomeye. Tuzabigenza gute? Noneho yamaze kukuryoshya gutyo rero. Arakubona nyine yamaze kukubona nawe bawumva yuko akubwira ko agukunda ibiki byose. Burya yarimo kugutereta kubeshya. Ashangiye nakubeshya uriya mugore nzamwirukana twibane ariko abakubeshya. Bako yamaze kuguhaga. Nta nakubwira ngo ibintu tubisubike wenda bimeze gutya na gutya. We noneho
agenda utazi nuko agiye ntumenye ngo byagenze gute yakubwiye ngo nagaye iki wenda ngo ugihindure waragenda nyine kubera yuko bimeze bite niko yimereye iyo witegereje ubona ingo nyinshi ziri kunyeganyega ziri kuyumbayumba kugira ngo uzabone urugo ruhamye kiretse mu basenga yego nabwo kandi ni hakeya hari igihe usanga induru zivuga bo batereka twihishire kubera ka kantu k'Imana tuvuge ko ari cyo kintu kiri kubitera mbona cyo kiri kubitera hakorwa iki noneho kugira ngo ngira ngo mbwira abadamu ari nk'ukuntu n'abadamu nabo bagira gutya bakivumbura wenda tuvuge nambugize nk'amahirwe umugabo wenda akaguca inyuma wenda bajya nko kumufura wenda ugasanga prudence mu mufuka w'ipantaro cy'amayinka yayishizemo wirakara kwera kuyisanzemo ahubwo uvuga uti Imana ishimwe wenda bayanayibutse ari ikingira noneho nubona kubibona ko ako kantu gafite ufure numara ugafura ugasubiza muri ya pantaro wo kurakara noneho namba navuga wenda ngo agiye safari nari mfite umumama w'inshuti yanjye ntabwo ndi bumuvuge yari umumama ukuze yandushaga n'imyaka yajaga anyicaza akamara ati mwana wanjye numama kushatse n'umugabo yaturutse Kongo umugabo we n'abakorera kure nuba wabona mwumvikanye ukamufurira ukamutera ipasi najya ku gisafari afite nk'akazi ka kure umuzingira imyenda mara kumuzingira imyenda ushaka na prudence uzishyira mu gafuka ka varisi uzimwereke ati burya iyo uzimweretse bari sawa uwo mama niko yabikoraga nagiye kubikora nabwo nanjye nagiye gushaka mwanshanza yankora ibintu uramu mama yambwiraga ibiki byose bihagera bikanga ndakubwira abadamu ngo bareke kurakara ngo batigwa namba umuntu yaguhahiye namba yakugaburiye namba yakwishyuriye inzu abana bambaye wari nta kibazo waretse kwivumbura ikibi nuko yamuzana muri iyo nzu akamukuzanira hejuru ariko namba atamuzanye wamwihoreye ukituriza kwagenda kabikora gataha aragenda kabikora gataha kandi uko yagiye niko aza abayuzuye urumva umuntu ni mugari ariko namba ubonye ko kwizo prudence azifite akaba yifite mu mufuka wihita uzamura umujinya uzamura uburakari Imana ko yanayikoresha ugatindagiye nduvuyemo n'uruvamo n'ubundi barahara n'ubundi aramuzana ashire mu nzu yakwambitse nta na kimwe wenda mufite n'inzu tuza we wenyine numara kuzimupangira hari igihe azagera aho avuga ati ariko si umuntu igifute buri munsi ahora mpa bundi bimeze bite we wenyine agiye azagira wenda isoni n'ibimwaro bya bintu abireke hanyuma tukira aho ngaho ku rubyiruko biri gutanga ihesura shaka urubyiruko naho birakaze kuko none nimba umupapa ameze gutyo ntabwo ari kototera abadamu gusa ahubwo ari kototera igitsina gore cyari cyo cyose dore ukuntu bimeze abagabo bakuze bo muri iyi minsi we aragerageza gukanira abana be mu rugo ariko akigisha abandi kurura ibipangu ni ikibazo gikomeye ese reka tugaruke no kuba mama nimba abagabo bameze gutyo dukomura icyo n'ingasire abadamu bameze gute bo ntabwo izo ngeso bazifite zo guca inyuma abagabo babo bakajya kureba udusoresore dutoya barabareba nyine si ikibazo ubwo burwayi buvurwe gute ku mpande zose umuti ugiye kuduhana uwuhe uyu mutero ngewe none uyu muti sinzi ukuntu nzawuvuguta uyu ugomba kuwuvuguta kandi ugafata nzawuvuguta ngewe ikintu navuga ngo buri mpande zose yaba ari umugabo ukuze niyubahe nk'umuntu ukuze nyine ku buryo nabona na wa mwana wenda nubwo yaba ari umuturanyi amusanze nk'ahantu nko ku mugoroba ari ahantu mbese abona ari kumwe n'abasore aba bana bagenzi be mbese aba yamukebura nk'umwana namba ari umudamu nawe rero kuri iki gihe umudamu nawe hari umudamu usanga afite nk'abana 3 akaba ashaka kubana n'umwana wa 18 nabwo rero twebwe turi kuri Live Havale ikiganiro ni ubuzima twitegereza ubuzima bw'umunsi wa none tuyabamo uko bumeze ese bihagaze gute biragenda gute ariko navuga ati gerageza uhindure imyumvire unyurwe n'ibyo ufite unyurwe n'uburiwe unyurwe n'uwo ufite unyurwe n'Imana yaguhaye icyo nicyo kintu cya mbere gishoboka naho kujya kujarajara nabwo aba ari ibintu byiza gerageza rero kandi subscribe yaba kuri igadi official mu kiganiro isa na mitima hacaba mu benshi na Gloria nawe acaho mwisa na mitima rero ariko hano twibere ku buzima nyine mu kiganiro kuri Live Havale turacyakomeje dusa n'abagana ku musozo kuko ndabona iminota iri kutugendana uko biri kose tuzakomeza tugende ducumbukura twongeraho yaba kuba papa yaba kuba mama hasabwa iki hajye mwizihe mbaraga na leta si bihaguruke ni hakorwa iki ukuntu ibintu bimeze rero iyo agiye kumurambagiza mukunze namba ari amaguru matoya aba yamukunde ko afite amaguru matoya yewe n'ufite amaguru manini uko agenda abyara ya maguru ari igihe agenda ananuka namba utamwitayeho ngo umuhe ibihembo yongere nyine yisubire ya maguru arananuka none igihe kiragera
nambagiye bamaranye akareba karasi wa muntu burya amaguru ye ni kuri ameze nyanda atanya kamwe ati amaguru ya usuka agameze nk'imihembezo y'ibishyimbo kandi cyajya amuzana ntigeze abibona ntabwo yabirebaga umugore nawe yakaba yigihareba yari umugabo yakuba ko sinzi bitewe n'imyitwarire wenda yamubonye nkuko ko yakwivumbura akajya muri ati burya muntu ni kuri yari ameze sibura narebaga hehe akamara wenda ko ati burya yavuyemo urwara ugasanga ibyo bibaye intandaro y'iki yo kuba nanone bahera aho ngaho ugasanga urugo rurasenyutse kuko nabwo haba ari ku bagabo ntibanyurwe n'ibyo bafite yaba n'abadamu nawe namba umugabo kumusanze uko usanze ameze nyine n'uwo nguwo nyurwa n'uwo nguwo rero turi ku buzima bw'ingo aravuga ati uko umusanze nyurwa n'uwo wikomeza kujarajara ujya hirya no hino nanjye navuga ati uko umusanze enyurwa n'uwo nguwo rero munyemere twebwe duhinira ngaha ubutaha tuzongera tugure mu kiganiro bita ubuzima kuri live havare kirebana n'urubyiruko turese urubyiruko rw'uwo munsi wa none bimeze gute bye bye ikiganiro cyacu naho utaha